Uwiteka Imana yanjye, Uwiteka Imana nziza, Uwiteka Imana ikiranuka ibihe byose, nongeye kugushimira, nongeye kugushyira hejuru, nongeye kunezezwa n'imirimo yawe n'urukundo rwawe n'imbabazi zawe. Ndagushimiye ko wankunze ntarakumenya, ndagushimiye ko watanze umwana wawe Kristo kugira ngo ambere igitambo cy'ibyaha, kugira ngo ambere umucunguzi kandi ambere umwami n'umukiza. Ndabigushimiye kuba ndiho ni ukubera Kristo umwami wanjye wanyitangiye, kuba ndi guhumeka ni ukubera umwami wanjye Yesu, kuba aka kanya ndi imbere yawe ni ukubera ubuntu nahawe nawe. Ndamushimiye rero kubw'amaraso ya Kristo yamenewe, ndayashimiye ayo maraso ya Kristo umwami wanjye, ndayashimiye uyu mugoroba nje imbere y'Uwiteka Imana yanjye nje gushimira amaraso ya Kristo anyimana igihe cyose, nje gushimira amaraso ya Kristo ampagararaho igihe cyose, nje gushimira amaraso ya Kristo yankijije, nje gushimira amaraso ya Kristo amvura, nje gushimira amaraso ya Kristo atumye nkiriho. Iyo ataba amaraso ya Kristo Yesu gehinomu yari kuba iyanjye, iyo ataba amaraso ya Kristo Yesu abadayimoni bari kunyishima hejuru, iyo ataba amaraso ya Kristo amarira aba ari menshi muri njye, ariko nizeye amaraso yarankiza, narayizeye arantabara, ntabwo yigeze antenguha na gato. Haleluya, nje kuyashimira. Amaraso ya Kristo nashimwe, umwami wanjye wayamenye niyubahwe, ndamushimira. Nayo mpamvu ninjiye muri ayo maraso, ayo maraso anyuhagire, ayo maraso anyeze, afite imbaraga zidasanzwe, amaraso atunganya umubiri n'ubugingo bwanjye, akuremo ikintu cyose kidakwiriye muri njyewe. Amaraso ya Yesu Kristo ankize, haleluya, ikibi cyose ankize muri byose, nihuje nayo rwose ayo maraso y'Umukiza kugira ngo asukure ubuzima bwanjye, angire icyaremwe gishya muri Kristo Yesu, ankureho icyaha cyose, ankureho igomwa ryose, ankureho umuvumo wose. Amaraso meza ya Yesu unyeza, amaraso meza ya Yesu ntunganya, amaraso meza wowe urufunguzo rufungura imigisha yanjye, nje muri wowe kugira ngo ufungure imigisha yanjye. Ninjiye mu maraso ya Kristo Yesu kugira ngo inzugi zose z'amahirwe zari zifunze uyu munsi zifungurwe. Amaraso ya Yesu ufungura inzira zanjye zose Satani yafunze, amaraso ya Yesu ufungura ubuzima bushya n'icyerekezo gishya kuri njyewe. Amaraso ya Kristo urufunguzo rwiza, fungurira ubwenge n'ubushobozi, fungurira amahoro mu mutima, fungurira gukira k'umutima n'umubiri. Amaraso meza ndakwizeye, uri urufunguzo rufungura ibintu byose, uri urufunguzo rufungura ingufuri zose, uri urufunguzo rufungura serire zose, uri urufunguzo rufungura imiryango yose, uri urufunguzo rudasaza rutaba expiré, uri urufunguzo rutari pirate, uri urufunguzo Satani atakwiba, uri urufunguzo rufungura icyo Satani yafunze, uri urufunguzo rufungura ibyo abarozi bafunze, urufunguzo rwiza amaraso ya Kristo Yesu. Ngushyize mu kiganza cyanjye, ngushyize mu mutima wanjye, mu birenge byanjye, mu bitekerezo, ahantu hose, umfungurire buri kintu cyose Satani yari yarafunze. Fungura mu izina rya Kristo Yesu umugisha mu kazi, fungurira amahirwe mu butunzi, fungurira mu izina rya Kristo uburinzi, fungura ubohore Uwiteka Imana ubuzima bwanjye, amaraso ya Kristo fungura, fungura ibitekerezo byiza, fungura igikundiro no kugirirwa neza n'abantu, fungura guhuza n'Imana ndetse n'amasezerano yanjye afunguke, fungura gukiranuka no kwera imbere ya Uwiteka Imana Nyiringabo, fungurira uburinzi, fungurira Mwami Imana Nyiringabo ubutsinzi. Amaraso ya Kristo nafungure urufunguzo rwiza, fungura, fungura, fungura ubuzima bwanjye bwuzura umutekano, uhagarike imivumo yose ku buzima bwanjye, uhagarike ibitero byose by'umwanzi. Amaraso ya Yesu ugira ibintu uhagarika, hagarika indwara zose, hagarika ubukene bwose, hagarika ibitekerezo bibi, hagarika amagambo mabi, hagarika imbaraga z'icuraburindi, hagarika mu izina rya Kristo gusubira inyuma, hagarika imyuka mibi y'uburiganya, hagarika ikinyoma n'intambara mbi zose, hagarika, hagarika, amaraso ya Kristo hagarika, hagarika. Hagarika ikintu cyose Satani yatangije. Maraso ya Kristo, hagarika. Ndakwisunze, gira icyo uhagarika. Ninjiye muri wowe, gira icyo uhagarika. Nihuje nawe, hagarika. Maraso ya Kristo, hagarika. Hagarika amadeni, uyahagarike. Hagarika uruguru, hagarike. Hagarika gusubira inyuma, bihagarike. Hagarika izo karande n'uruhererekane rubi. Hagarika, hagarika ubwoba, hagarika, hagarika, hagarika ibitero by'umwanzi byo mu isi y'umwijima. Hagarika mu izina rya Kristo, ubisenye, ubisenye mu izina rya Yesu. Usenye imigozi yose y'abarozi n'abapfumu, usenye mu izina rya Kristo Yesu ibintu byose batubohesheje. Hagarika, senya, rimbura mu izina rya Yesu, mbaraga y'amaraso ya Yesu. Haleluya! Ndakwizeye, ndakwizeye. Wowe urasenya, ukarimbura, ugakuraho ikintu cyose cya Satani. Rimbura ikintu cyose Satani yubatse mu buzima bwanjye. Senya ikintu cya Satani yubatse contre moi. Senya mu izina rya Kristo buri jambo ryose rishaka gukontorora ubuzima bwanjye ribi. Senya iryavuzwe naravuka cyangwa naravutse. Senya mu izina rya Kristo iryo nzi n'iryo ntazi. Senya igikorwa cyose cyakozwe ku mazina, ku mafoto, ku myenda yanjye kugira ngo kintangire, kimboroke. Senya, amaraso ya Yesu, senya chaque blocage zose. Senya buri mbaraga yose mbi. Senya, senya ubukene n'inzara. Senya imirimo y'umwijima. Senya imbaraga z'imyuka mibi. Senya inzitizi zose z'imigisha. Senya ibitekerezo byo kwiheba. Senya ubucakara bwose bw'umwuka. Senya uburushyi, senya uburetwa. Senya, senya, senyera Satani. Senya, senya utuzu tw'abadayimoni. Senya utuzu tw'abarozi. Senya, senya ibyo bakoresha baroga. Senya ibyo bavumisha. Senya amagambo bakoresha. Senya uburyo babikoramo. Senya aho babikorera. Senya, senya ibifatika n'ibidafatika. Amaraso ya Yesu, mbaraga y'abera, turakwiringiye. Maraso ya Yesu, mbaraga y'abera, turakwizeye. Maraso ya Yesu, mbaraga y'abera, tukurayemo. Maraso ya Yesu, mbaraga y'abera, turakugotomeye. Maraso ya Yesu, mbaraga y'abera, turakwirata. Maraso ya Yesu, mbaraga y'abera, tukwishingikirijeho. Maraso ya Yesu, mbaraga y'abera, korera muri twe, garagarira muri twe. Maraso ya Yesu, mbaraga y'abera, duha imbaraga zo gukorera Imana. Maraso ya Yesu, mbaraga y'abera, duha imbaraga zo kuvuga Imana nta bwoba. Maraso ya Yesu, mbaraga y'abera, duhagarareho, turindire ijoro ryose. Haleluya, haleluya! Twizeye amaraso ya Yesu, nta kindi twizeye. Twizeye amaraso ya Yesu gusa. Arahagije kugira ngo tubeho, arahagije kugira ngo tubeho. Ayo yonyine arahagije. Twihuje nayo, turayagotomeye, tuyashyize ku kintu cyose kiri mu nzu dutuyemo, tuyashyize kuri buri gikoresho dukoresha, tuyashyize kuri buri mwambaro urimo, tuyashyize kuri buri rukweto twambara, tuyashyize ku mazi yo kunywa, ku byo dukoresha mu gikoni, tuyashyize ku biryo duteka, tuyashyize mu ntebe twicaramo, mu buriri turyamamo, mu mashuka, tuyashyize mu madushe, tuyashyize ahantu hose, mu bikoni, mu bwiherero, tuhashyize amaraso ya Yesu. Ahantu hose tuhazengurukishije imbaraga y'amaraso ya Yesu, uburinzi bw'abera, imbere n'inyuma, hirya no hino ku nzu dutuyemo. Amaraso ya Yesu ahagote. Amaraso ya Yesu, umuriro utwika imbaraga z'umwijima, utwika ikibi. Amaraso ya Yesu, wowe uri byose kugufite, turagufite, turakwizeye, turagushyize mu kidendezi. Senga ubudasiba. Amaraso ya Yesu ukora imirimo n'ibitangaza mu basenga ubudasiba kuri resiterapete cano. Uwiteka Imana, uhuzure. Umuntu wese uzahagera azasanga amaraso ya Yesu ahadendeje, ayibiremo, yabatizwemo, amuhindura ubuzima n'amateka. Amaraso ya Kristo Yesu kuri uru rubuga azarengere buri muntu wese, azamuvugira, azamutabara, azamweza, azamucungure. Maraso ya Yesu niwo murage dufite. Maraso ya Yesu niwo murage ndi kuraga isi. Maraso ya Yesu niwo murage ndi kuraga abanjye. Maraso ya Yesu, ubuzima bwanjye, murengezi wanjye, mucunguzi wanjye, ni wowe nirata. Warankishije, urantabara, urandengera. Haleluya, haleluya! Nzagusingiza, nzakwamamaza, ndakugotomeye, ndakwiyuhagije mu izina rya Yesu. Maraso ya Yesu, maraso ya Yesu, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uraryoshye, urakomeye, uratangaje, ukora imirimo n'ibitangaza. Jya gutangaza abatuye isi, jya gutangaza itorero, tangaza abakristo, tangaza uyu mupapa n'uyu mumama, n'umusore n'inkumi, natangazwa n'imirimo ukora. Njye narakubonye, urantangaza, tangaza n'abandi. Njye narakubonye, amaraso ya Yesu, uratangaje. Rema n'igitangaza mu mitima y'abawe, mitima y'abagushaka Kristo, ubaremere igitangaza kubw'amaraso yawe meza, kubw'amaraso yawe y'igiciro, kubw'amaraso yawe ahambaye. Batangaze ndabigusabye, batangaze ndakwinginze, babona imbaraga zo mu maraso ya Kristo zitavogerwa. Niko nsenze kandi nizereye muri wowe Kristo Umwami wanjye. Amen, amen, amen.